Isugi. Ni isugi. So icyo kibazo mbajije, Subiza. ikibazo mbajije kirakomeye. Kirakomeye. Subiza yego cyangwa hoya. Oya. Hoya. Bagusugiye ryari? Nimba narabikoze, agenda aze kuvuga ngo nabikoze. Ese uri isugi? Ntabwo ndi isugi. Nanjye ntabwo ndi imanzi. Twahuza, umva, twahuza, nta kibazo, twahuza. Genda wijyanire uriya. Oya, wihe, si niwe ndi gushaka. Genda ujyane uriya mukuru. Oya, nta kibazo, niwe ndi gushaka, mukuru wawe. Oya, niwe ndi gushaka. So, wowe reka nkubwire, wowe warumbwe ngo nkurangire. Oya, udukingirizo, oya, udukingirizo. Ni uko ahantu hose hari bar amazi ko aba loge. Ahantu hose hari bar, wowe wamenye kubanza ko aba loge? Ariko njye urumva. Ntawe urigera ugutwarayo? Oya. Kubera iki? Nawe ndabona nyine ngo njyane. Waretse tukijyanirayo? Tugende, ntaribe. Tugende? Tugende. Yego, uri sure? Bin Empire. Avoid and you pray. Ajya wambwiye ngo witwa nde? Nitwa Sherine. Witwa Sherine. Mu rugo ni hano hafi? Wakubaza akantu. Nta kibazo. Nta kibazo? Niba kadakomeye. Niba kadakomeye. Wowe reka nze ngewe nkubaze, mfite akabazo ngiye kukubaza, ariko uranandangira. Nta kibazo. Wandangiye ahantu bacuruza agakingirizo? Agakingirizo? Si kuri botike se? Kuri botike hehe? Hariya haruguru hari botike. Urahazi se? Nihe haba loge hafi aha? Loge? Loge iri kuri bar hariya mu Mashesha. Mu Mashesha hariya. Loge zaho zirahenze? Suzira, ntabwo mbizi kuko ntabwo nari bwashyikeyo. Ntabwo uzi ujyayo? Wamenye gute ko zihaba utajyayo? Ni uko ahantu hose hari bar amazi ko aba loge. Ahantu hose hari bar, wowe wamenye kubanza ko aba loge? Ariko njye urumva. Ntawe urigera ugutwarayo? Oya. Kubera iki? Nawe ndabona nyine ngo njyane. Waretse tukijyanirayo? Tugende, ntaribe. Tugende? Tugende. Yego, uri sure? Hari utuntu tunza nibariza. Ku myaka ufite, uri manzi nakuri isugi? Ni isugi. So icyo kibazo mbajije, Subiza. ikibazo mbajije kirakomeye. Kirakomeye. Subiza yego cyangwa hoya. Oya. Hoya. Bagusugiye ryari? Ndiyo da, ndiyo, ntabwo bansugiye. None se ko wisubira? Nari nsubije ikitari icyo. Warusubije ikitari cyo, usanze wibeshye? Nsanze nibeshye. None se ni nk'iki uri butekereze? Maje kunyemerera tugiye kujyana, kandi wabibwiye ngo n'urwenya. Nkorera. Ntabwo nzi niba ari urwenya cyangwa niba atari urwenya. Reka wowe tujyane nk'uko twabyiyemeje. Tugende, nta kibazo. Nta kibazo? Ntabwo uri bunyishyuze se? Kwishyuza? Oya, kwishyuza. Yego. Urangira impuhwe nk'akana k'imfubyi, unyihere ku busa. Kugira ngo uraba unjyanye yonyine tujye kuhareba. Hoya. Ubu turajyanayo batubwire ibiciro, tuninjiraneyo mu Nawe cyumba. yo kwinjirayo. Nyuma yo kwinjirayo nyine, ibiba nyuma biba nyuma, nta kindi, nawe wabisobanukiwe nk'umuntu mukuru. Ntabwo nabyemera. Kubera iki? Ntabwo ndagira imyaka yo kujya muri bar. Amayi, none twari kwinjirayo imyaka wayisize? Imyaka? Nyine nje nabitekerezaho ubu ngubu. Uje wakiba none wansubiza gute? Ari kwibuka ibyo uri kunsubiza. Ni uko rya ruba babonye hari abantu batemerewe kujyamo. Ufite nk'imyaka ingahe? Oya, ntabwo ari ngombwa ngo nyikubwire. Sobanuye kuri kuncika. Nimba narabikoze, agenda aze kuvuga ngo nabikoze. Ese uri isugi? Ntabwo ndi isugi. Nanjye ntabwo ndi imanzi. Twahuza, umva, twahuza, nta kibazo, twahuza. Genda wijyanire uriya. Oya, wihe, si niwe ndi gushaka. Genda ujyane uriya mukuru. Oya, nta kibazo, niwe ndi gushaka, mukuru wawe. Oya, niwe ndi gushaka. So, wowe reka nkubwire, wowe warumbwe ngo nkurangire. Oya, udukingirizo, oya, udukingirizo. Hano nyine no badu Nyine umva nyine udukingirizo. Wavuze ko Ndashaka udukingirizo ku buryo ntakujoma singutera inda. Salama sister. Meze neza se? Nase nta hantu wandangira hari agakingirizo. Tuzi udukingirizo. Ushaka agakingirizo? Ni ku buryo umuntu yagutikura. Udukingirizo turahari. Udukingirizo turahari. Benshi. Nshakira ahantu turi nyine, ngo unyereka ahantu twaba turi, njyewe ndebe udukingirizo. Uyu muhungu muravugana nyuma. Twavugana nta kibazo, ngiye dukingirizo ukatumbereza, sibyo? Wadigi. Ngashaka naho wabitikurira. Nta gisobanuro. Akagutikura nyine biri aho ngaho gusa bikarangira. Sibyo? Ndera nyine wowe ndabona. Urabona guki? Ndabona mba nta hantu haba udukingirizo nyine. Hari harahari. Sister, bimeze neza? Bana square, uzi ko harimo umuriro. Meze neza. None se nta ntangira hari udukingirizo? Bacuruza udukingirizo. Wahanyeretse se, ntacyo byatwaye. Mbese umva nyine, ntabwo se umuntu mwabikora neza nyine ukamuryohereza, ko mwamugira neza ukamuryohereza byataye? Njyewe? Reka reka. Umva nyine nkubaze, wowe wabinkorera tukaryoshya tukishima njye nawe, urumva? Ese kuko wari Upfa kuba ufite amazi, uri guseka se wowe? Upfa kuba ufite amazi, sibyo? Wowe urabona ahangaha njye ni iwacu. Iwanyu ufite amazi? Ufite amazi? Ese rwa mbere nkubonye ko bagwa ni iwanyu? Oya, njye ndi mu rugo, ni hano. Ni ubwa mbere mbonye. Njye mvuka ahangaha, umanutse hano gatoya hafi n'uruganda, hasi y'uruganda, urumva niho mu rugo gusa. Ni ubwa mbere mbonye, ariko nyine ufite amazi ku buryo umuntu wamuryohereza neza tukishimana, nanjye ukanshimisha, twese tukishima mbega cyane, sibyo? Nibyo rega byose aba ari inyungu zanjye nawe, aba ari inyungu zanjye nawe, twese twishimana, nta kibazo kibirimo, sibyo? We mbwira ahubwo niba twabijyamo, ngiye twishimana. Aya wa ntabwo wabikora n'umunsi n'umwe se, ko mbona ubizi neza? Ubwo ntabwo nta na rimwe wabikora, nta nubwo bizi ujomba rimwe bakujomba. Nimba narabikoze agenda aze kuvuga ngo nabikoze. Ese uri isugi? Ntabwo ndi isugi. Nanjye ntabwo ndi imanzi. Twahuza, umva, twahuza nta kibazo, twahuza. Wijyane rero. Oya, wihe si niwe ndi gushaka. Ngenda ujyane uriya mukuru. Oya, nta kibazo, niwe ndi gushaka, mukuru wawe. Oya, niwe ndi gushaka. Wowe reka nkubwire, wowe warumbwe ngo nkurangire. Oya, udukingirizo, oya, udukingirizo. Hano nyine no badu. Nyine umva nyine, udukingirizo. Wavuze kabone. Iyo nshaka udukingirizo ku buryo ntakujoma singutera inda, udukingirizo gusa. Udukingirizo. Ntabwo baducuruza. Udukingirizo. Nyine usanga Ku buryo nyine ntigire kugenda. Ku buryo nakujombamo nta kibazo. Ujomba nde? Banyarusizi ndetse namwe mutemberera mu murenge wa Kamembe, mwaba mwifuza amafoto y'ubukwe, amafoto y'ibirori bitandukanye, ama birthday, ndetse namwe mutembera mukifuza uwafotora, igisubizo nta kindi ni Maneri Entertainment, aho tubatunganyiriza amafoto ndetse tukabakorera amashusho mu buryo bwiza butomoye. Ndabizi urimo kwibaza ngo wadusanga he? Ni imbere neza neza ahateganye n'isoko rishya rya Rusizi, imbere neza ya televiziyo y'umujyi wa Kamembe. Si ibyo gusa kandi, muri Maneri Entertainment tubafite studio nziza yitwa M Record, ikora umuziki ugataha wishimye, yaba ku majwi ndetse n'amashusho. Urimo kwibaza ngo nihe wadusanga? Duherere neza neza inyuma ya banki ya BNR, ahabuze umurenge wa Kamembe, cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero ziri kuri écran yawe. Si ibyo gusa kandi, kuko tunatanga stage ku banyeshuri bifuza kwigira ibikurikira: photography ndetse na video editing, audio production ndetse na recording. Ku bifuza kutugana kandi, wareba kuri nimero ziri kuri écran yawe.